bari baburyo he mabere abagino babwizere rukuri bariya abantu iyo mugiye gutukana hano kuri YouTube muri imihanda tuba twaseza ababyeyi mu rugo iyo tuje gutukana tuba twaseza abana mu rugo niba njeho nje n'umugabo wanje wemerewe kuntuka ariko ninzaho nje nyine ntiwemerewe gutuka umugabo wanje ninza n'umugabo wanje ntazanye na mama ntiwemerewe gutuka mama wanje cyangwa ngutuke papa wanje cyangwa ngutuka abana banje uzahangane nanjye nje winje nawe dufitanye ikibazo icyo jihad yavugagaho nje jihad kuba none ndumva abo barabari ba drama queen na drama king baradramatiza bararira n'ubu ngubu hagize imfuri kwa bajya mu mfura bakarira babarira santri babarira ikewe rwose ikindi bira bintu bavuga ngo baburyohe ngo buryohe icyo bababujije barakiretse turi kumvikana bafite gukina romance zabo bari bari mu mvura nk'abari mu Buhinde kumvikane none abahinde nta discipline bagira ko bagikunda romantique none se bari ababyeyi bakora irihe kosa nk'iriya video nabonye icicikana bakora irihe kosa hari na hari none nabonye wateye commentaire akavuga uti ngo ndamutse cyohewe cy'umugabo n'icyo cyohe cy'umugore wawe jihad kira kintu atagihaniwe wallah nje ntabwo nshobora kuzasubira kureba iki kugira inkuru ni musoma kuri YouTube wallah jihad kira kintu atagihaniwe ntabwo ibi bintu byagarukira abana kwirukanye mu gisirikare kubera discipline yawe nge yawe ngo ni buryo umusevera za kuvuga ngo umusirikare rukanwe kubera ubwe discipline barabanaga aho yabaga bakoze akazi kamwe bamusezerera hari why tutajya tureba kure ndi tujya kurwana tujya turwana intambara zinafatika tuvuge n'ibintu bifatika kuvuga umuntu yirukanwe nk'indiscipline noneho wowe babajwe cyane rero n'umuntu nka jihad nta muryango agira ntaki akabasha kwandagaza ababyeyi twe dufata nk'icyitegererezo mu muco nyarwanda muri sosiyete kandi barabiretse pe kandi barabiretse mbona rero buryohe n'umuryango we uyu munsi bararetse biriya nta muryango wishimye kubarusha uyu munsi buryohe yagize uvuze nabi rero akitwaza iriya video nizere yuko nawe kuva buryohe TV yatangira nje ndi mu bantu bahindutse kubera buryohe shimishwa cyane nibyo buryo hakora ndetse n'umuryango we muri rusange iyo mbonye video yawo mira nkaho mbonye baroro moto banje so ariko nababajwe no kubona mu minsi mike hari video umuntu bita jihad yashyize ku mbuga nkoranyambaga kuri channel ye ubundi se waba umaze iki niba batekereza kwiyahura kuko ababyeyi bawe bameze kuri wananiwe kwiyahura kuko nyoko na sko barwana buri munsi bagakubitana amacupa nyoko akaba atagira isura nziza ahorana ibikomere none ngo uziyahura kuko bari gukina agahinde ku bana bo byumvikana ko umugabo nta buryohe watinyuka kumwita inzererezi asobanure amahirwe na nijwi rye ikizibiti kirahari baragifite nta gitanze ado bari kurira kuri video zanjye bakavuga ngo cyo nababwira cyo nkurikije ibyo numvishe nkurikije ibyo numvishe jihad uburyo yavuze mariya magambo buryohe TV hejuru buryohe TV yubahwe jihadi ntabyo mushinje nani byumubona ariko nawe uburyo yasubijemo icyo kintu ikirego nagitwaye abakunzi be bamukunda uwo ukunda umugira inama kuko arahamagarwa asobanure amahirwe na nijwi rye ikizibiti kirahari baragifite nta gitanze ado bari kurira kuri video zanjye bakavuga ngo cyo nababwira cyo nkurikije ibyo numvishe nkurikije ibyo numvishe jihad uburyo yavuze mariya magambo ntabwo harimo kwiyubaha nta na discipline irimo iyo mugiye gutukana hano kuri YouTube muri iyi mihanda tuba twaseza ababyeyi mu rugo iyo tu
uje gutukana tuba twasize abana mu rugo niba njeho nje n'umugabo wanje wemerewe kuntuka ariko ninzaho nje nyine ntiwemerewe gutuka umugabo wanje ninza n'umugabo wanje ntazanye na mama ntiwemerewe gutuka mama wanje cyangwa ngutuke papa wanje cyangwa ngutuka abana banje uzahangane nanjye njewe nje nawe dufitanye ikibazo icyo jihad yavugagaho nje jihad kuba akora ibintu bishobora kuba nkuko yabivuze ngo ateranye imiryango ngicyo mbona cyo ibyo gusenya imiryango byo ntago mbibona ibyo ntitunabize ko ibyo byo ntago bureka ndangize ntago nyigisha uburyo nsobanuramo ibintu byanjye ntukanane igihe ntago ntunze ntabwo ngaburira kandi kindi ntabwo ndi mu bantu tunze yose rwose okay twagiye yeah. kuko nonje kuko twarwana hano umva ukuntu ibintu bimeze ibyo gusenya imiryango jihad ntabyo mushinje nani byumubona ariko nawe uburyo yasubijemo icyo kintu ni kosa kuko ntago ikosa rikosozwa irindi kabona nubwo umuntu yaba yagukoshereje ntago ikosa rikosozwa irindi kabone nubwo umuntu yaba yagututse yego iyo umuntu agusuriye ntumusurira kwita ikibura kibuno ariko mu by'ukuri hari igihe biba ngombwa ko twega ubwacu twerekana discipline kubera yuko hari abadufata nkaho tubabera icyitegererezo jihad ni umuntu umaze kugira abafana benshi jihad ni umuntu umaze kugira abafana benshi kuba amaze kugira abafana benshi hari imyitwarire imwe n'imwe abagomba kwirengagiza akirinda ibintu byo gutukana kuriyo niyo uvuze umuntu ngo ni mabere ya nyina wenda ntuzi niba akina hari ntuzi niba akina ariho ukajya kumutuka kuriya uba umukomerekeje ikindi nta discipline irimo kandi si n'ikivugo cyiza kuvuga ko discipline yawe ari hafi ya nayo buriya tujye tugira ibyivugo byiza ati ngo utagira discipline ngo akayihuza n'iyanjye hafi ya nayo nureka nubwo ari hafi ya nayo ariko guhera uyu munsi sindi kukwigisha discipline kuko urakuze bihagije ahubwo ndi gusa naho nkunganira nagakonje kuko buriya muri jihad ashobora arananduta wenda simbizi yambera umujyanama sibyo hari aho nshobora gukora ikosa akangarura hari n'undi ushobora gukora ikosa akamugarura nanjye ni komantari nteye nk'uko n'undi muntu wese yagiye akandika munsi y'ikiganiro ntago ari byiza ko twivuga ko nta disipurine tugira ngo turi kwishinganisha naze kwenda gukotinga ibyo wavuze kutinga ibyo navuze se ndamutinya ni igihe waba cyangwa arantunze kuva n'abaho se yarwanga uriya na kotex ukwezi kumwe ibyo byo ntago ari ikibazo rwose ibyo si ikibazo ahubwo njye ndi kugira ngo mubere urugero rw'uburyo twakavuzemo ibintu ariko kuba navuga ngo ataza kukotinga ibyo navuze ngo akagira iki ntabwo ni nk'ibitutsi ko ndi uriya ntiyanduka kutukana nk'uko Jackie atukana bibaho rero ibyo ntabwo nabitinya ahubwo ndi kugerageza kwera imbuto izo musaba kwera nanjye mbashe kuzimwerera si byo ariko nawe ubutumye mvuga nabi reka dukomeze icyo nshaka kubwira jihad ntabwo yarakwiye niba uri navuga nabi azavuga nabi nkawe njyewe nuvuga nabi jihad ukamvuga nabi njyewe mu ijwi ryanjye ritari rito rita ririto n'igitsurerega cy'umubyeyi se njyewe ntawe ntiracano reka twumvikane kumvikana hari abajya kuvuga ngo bakabazimya ye nge nzazimywa n'ibikorwa byanjye nzimywe n'ururimi rwanjye kuko ari narwo rumvugisha sibyo nje wantutse kubera yuko ni nje nawe yanuka nanjye mfite umunwa nkamusubiza kandi mfite uburyo nge namusubizamo ariko gutukana ntabwo biri mu byandanga nge mu kumusubiza ahubwo kumubwira icyo yakagombye gukora kiri mu bindanga ntabwo yarakwiye jihad arakunzwe we hari n'abantu benshi bamufata nk'icyitegererezo ntabwo yarakwiye gukora kiriya kintu yari kumusubiza ariko ntamusubize muri kiriya kintu na buryohe uyu munsi sinzi niba ari we buryohe ntabwo nzi kubatandukanya ubwo nyine bose niba buryohe umwe ni buryohe wundi n'undi ni buryohe wundi ikindi biriya bintu bavuga ngo ba buryohe ngo buryohe icyo bababujije barakiretse turi kumvikana
bafite gukina romance zabo bari bari mu mvura nka bari mu buhinde kumvikane none abahinde nta discipline bagira ko bagikunda romantique none se bari babyayi bakorira ihe kosa nk'iri video nabonye icicikana bakora irihe kosa hari no hari none nabonye wateye commentaire akavuga kuti ngo ndamutse nkuze nkasanga ngo ababyeyi banje bameze gutyo ngo nakiya ubundi se wabumaze iki niba batekeza kwiyahura kuko ababyeyi bawe bameze kuri wananiye kwiyahura kuko nyoko na sko barwana buri munsi bagakubitana amacupa nyoko akaba atagira isura nziza horana ibikomere none ngo uziyahura kuko bari gukina gahinde ko abana bo babayute kuko nyoko na sko bakundanye Nje ndavuga kuri ra video bari bari mu mvura kuko isona nyoko bakundanye iyo uvuka ugakuru gasanga niko bameze bari kwiyahura kucyo utiyahuzwa nuko abawe bahora barwanda ko nje bari cyo cyatuma ni yahura nsanze bameze kuri ahubwo nakishima ikibi nari ama video bakoraga nange ntago nayakundaga kandi barabiretse pe kandi barabiretse mbona rero buryohe n'umuryango we uyu munsi bararetse biriya nta muryango ushimye kubarusha uyu munsi buryohe yagize uvuze nabi rero akitwaza ira video nizere yuko nawe agomba kujya kwivuza depression. Ati gute agomba kwivuza hariya nta kosa ririmo. Kereka niba ari urwango we abafitiye. Naho kandi kuvuga kuba bavuze nabi mu comment nabonye. Ariko jihad njewe icyo mvumbona atakoze cyanyacyo ni ugutukana kirya kintu ngoma ingobo ka nibitanga. Ngira ngo na buryo yabigarutse yavuze uti njewe uryohe wanje cyangwa ugatuka njewe nta kibazo ariko mbikoze kubera ko wazanye mama wanje abafana biwe mwihangane niwo mwanzuro nafashe ubona byari bikuye ko buryohe nk'umuntu usanzwe muri bino bintu yari gufata inzira yo kujya kumurega oya bino reka mbabwire ukuntu nje mbyumva njewe mfite umutima utandukanye n'uwawe kwihangana kwanjye gutandukanye n'ukwawe hari byo ushobora gukora nje nkabyihanganira ariko wabikorera undi ntabyihanganira afite amahama agenderaho afite uko abayeho afite n'ubuzima bwe bwite atazana hano kimwe n'uko ari bwazana hano rero hanyuma yuko tudahuje imyumvire n'imitekerereze ndetse no kwihangana kwacu tutagutangana icyo yakoze ubwo nyine nicyo gikwiye ariko jihad guca bugufirega n'ubutware gusaba imbabazi n'ubutware buriya numva jihad rwose amusabye imbabazi z'igitutsi yatukanye byaba byiza kurushaho batiriwe batumwanya sibyo se naho ibintu byo gutukana ku mbuga rega nubwo dukoresha imbuga reka twige kuzikoresha twirinde gutukana nubwo hari ibyo dukora tukumva ngo twatwitse ariko hari ibitwangiriza izina hari byerekana ko kuko discipline nayo noneho byageraho twe tubyiyemerera bikadutesha agaciro burundu ukabura kunzwe ariko nubwo ukunzwe babirabizi ko nta discipline ugira oya nta nkunje nkunje se ziri he mbese tujye tubona abantu bitwara nabi tubihorere nanjye haraho nitwara nabi yemere kumwe ati nawe witwara nabi kandi ngiye umuntu uzaza akamana muri discipline nk'iyi muhananye nzamwumva ubu ni ukuvuga ngo ufashe jadi uramuhana uravuga uti fata agakonje mbaze ugaruke ni ukuri nagaruke mu murongo bira bintu yakoze ntago ari byo kandi apana kuko tumwanze ahubwo kuko tumukunda nanjye ndi mu bakunzi be bo buryo he yihanganishije none rero nk'umufana jihad where are you uri he kutaza gusaba imbabazi kwakoze ikosa mugabo ni ugukora ikosa akanisaba akanasaba imbabazi gusaba imbabazi Jessica nibyo nari ndi kukubwira nkubwira ngo mamenya ko wenda impamvu nuze buryo ashobora kuba yazanye zino mapuro ari ukugira ngo yereke jihadi yuko nk'uko yavuze ngo yirukanwe mu gisirikare kubera ubwindisipurine kugira mwereke yuko kimwe gusa abanyarwanda ubu hari abanyarwanda babyemeye koko kandi nyine niyo mpamvu umuntu yari yazanye zino nuze none se uwo musevire wabivuze ko batakoranye n'icyo gisirikare ajya gusezererwa bari kumwe umusevere aza kuvuga ngo umusirikare rukanwe kubera ubwindisipurine barabanaga aho yabaga bakoze akazi kamwe bamusezerera hari wayi tutajya tureba kure nitujya kurwana tujya turwana intambara zinafatika tuvuge n'ibintu bifatika kuvuga umuntu yirukanwe nk'indisipurine noneho wowe ko nawe wakwirukanye muri sosiyete kandi ubyivugira kuri indisipurine ese muri sosiyete n'igisirikare bifite aho bihuriye nuko rero nawe nabimenye yuko uko batazanye amakuru ko muri sosiyete nta bwenge agira cyangwa ari indisipurine jihad uko yabivuze mbabwize ukuri jihad si uko nta disipurine agira icyo cyo mukimenye usibye kuza hano bakavuga ururimi rwabo rudatangirwa bakavuga ibyo babonye jihad ntago nahamya ko nta disipurine agira noneho niba nayifite cyangwa akaba yayitaye muri iki kiganiro sinzi n'icyo yabaye ariko jihad ndibariza ikibazo kimwe gute umusevire amenya amakuru y'umusirikare nuko yasohotse niwe wayaguhaye cyangwa mwarakoranaga mu kazi
Nawe bise ibyo byo ntagara ibyo ashobora kuba yabivuze nda kuko yabyumvishe ariko nawe yakagombye kubanza gutekereza niba atari umusirikare mugenzi wa buryo wabikubwiye bakoranye ibyo uvuga nawe urabisiko bitizewe n'uwabikubwiye urabisiko atarabyizeye rero tujye dutanga amakuru yumvikana kujya gukinira ku izina ry'umuntu yego nibyo barakuvuze ibyo byose yanavuze rega nani ikibazo gihari ikibazo ni ugutukana wakiwema ibintu mwibyo Ase kuba kibuna ubundi abantu bakunda kudutuka kuri ba mama bacu. Icyo kibazo nchaka kuzakibaza buri muntu wari we wese. Impamvu nange ari gice ko ngatuka umuntu kuri ibyo bintu ngavuga kuti Oya, ntabwo ari iki gitutsi ngiye nyarana kigira. Oya bivuge rega mwese muzivuga. Oya. Ariko ibi bintu turi mu mitsi y'imeruka maze kubona. Ikintu nukana, ikintu nukana. Reka mbabwire ukuntu turi mu mitsi y'imeruka. Muri kuri So ndabasubuje mwese bakunze uyu mukurikiye aka kanya muzabasha kubona iyi video yanjye. Nitwa Jean de Dieu Manirafasha ndo umugabo ukunda Rwanda kandi ngakunda n'abanyarwanda bose muri rusange so igitumye nshiraho iyi video rero kugira ngo ngire ikintu kimwe nababwira hari video imaze iminsi ikicikana ku mbuga nkoranyambaga irimo amagambo atari meza asebye umuryango wa Buryohe Family ndetse hari umuntu wagerageje kuba yahangarura muryango mwese murabizi uriya muryango wubatse abantu benshi nimba utanabyemera ko umuryango wa Buryohe Family wakubatse kuva Buryohe TV yatangira nje ndi mu bantu bahindutse kubera Buryohe shimishwa cyane n'ibyo Buryohe akora ndetse n'umuryango we muri rusange iyo mbonye video yawo mira nkaho mbonye baro moto banje so ariko nababajwe no kubona mu minsi mike hari video umuntu bita Jihad yashyize ku mbuga nkoranyambaga kuri channel ye siniye ahubwo ni umukozi ntabwo bishoboka ko nk'ubu uko nge mu mbona ntabwo bishoboka ko hari umuntu watinyuka kunyita inzererezi kuko ndi umugabo nditunze ntabwo byumvikana ko umugabo nta Buryohe watinyuka kumwita inzererezi genda babaye cyane kandi nararakaye ntabwo bishoboka ko wamwita inzererezi umugabo nkuri ufite ibigwi w'umunyabigwi twese tuzi twubaha famiye nkiri irimo mu muhora wishimye kuriya ukanamuriza bene karakagenye papa Buryohe ndakwingiye inzuye na mama Buryohe Jihad yakoze ikosa rikomeye cyane ariko mu rwego rwo kuba nawe yihanganisha nimwihangane ubutabera buzakora igikwiye kuko amagambo Jihad ubwe atangaza uretse namwe niyo no kuvuga ngo arashaka subscribers aba subscribers nk'uko umuntu avuga ngo ukore subscribe cyangwa sabone waravuga ngo birebe n'utabirebe nimba ubikunze birebe okay nimba utabikunze uragaca ka x kambishire muri parenthese kuko nge nararezwe bakunzi wa Buryohe TV nababajwe n'amagambo Jihad yatangaje ndababwiye ngo mwese aho muri murababaye mwihangane So nibwo bwa mbere nge ngiye ku mbuga nkoranyambaga nkagaragaza isura yanjye ndagira ngo murabibona ko ntari umugabo usuzuguritse fitaho nanjye nivanye fite naho nigejeje Buryohe Family fitaho yankuye naho yangejeje ibiganiro byabo bigyubaka nibyo byangiza umugabo wundi w'ubungubu babajwe cyane rero n'umuntu nka Jihad nta muryango agira ntaki akabasha kwandagaza ababyeyi twe dufata nk'icyitegererezo mu muco nyarwanda muri societe ngo ninzererezo kamere ntabwo bishoboka iki kintu ubundi bajya bavuga ngo agahugu kadakubita imbwa korora imisega Jihad kiriya kintu atagihaniwe Wallah inje ntabwo nshobora kuzasubira kureba iki kugira inkuru nimwe nsoma kuri YouTube. Wallah Jihad kiriya kintu atagihaniwe. Ntabwo ibi bintu byagarukira.
Ndeka mbashimire rero mbashimire buri wese uzabonaga ka video mushimire kubwitanje muri gukomeza mugira muvuga ati papa buryohe na mama buryo muri rusange buryohe family e mwihangane. Nanjye rero ku rwanjye ruhande ndabashimiye abantu bose mwari kuba hafi y'abakunzi ba Buryohe TV kandi n'undi uzabona aka ka video atarakora subscribe kuri Buryohe TV ayikore kugira ngo amakuru meza ibiganiro byiza byubaka bica kuri Buryohe TV bijye bimugeraho kandi nayo bizamugirire umumaro uko nanjye byawungiriye ikampindura. Ndabakunda cyane kandi mujye mwibuka gukora share like mukore na share kuri Buryohe TV ariko nimujye mukora na subscribe ubwo subscribe ni hano hasi ahangaha ni hano hasi aha ku ruhande ni hano ku ruhande kabisa ahangaha rwose aha na ahangaha urahabona munsi akantu k'umutuku iburyo abari akantu k'umutuku ukemezaho cyangwa se k'umukara ugakandaho akaza akazogera ukagakandaho icyo gihe ibiganiro byo kuri Buryohe TV bikagenda bikugeraho. Ndabakunda cyane rero mugira amahoro y'Imana. Buryohe TV hejuru Buryohe TV yubahwe.